Nguha ikaze mukunzi wacu, wowe udahwema kudukurikira gatanu kuri gatanu mu biganiro bya buri munsi tukugezaho. Icyo nkwibutsa ni ugukanda subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro tukugezaho. Njye uri kumva ndi Pierre Romeo, imfura yabo. Inkuru tugiye kugarukaho kuri uyu munsi tuyikesha ibitangazamakuru bya hano mu Rwanda ndetse n'ibyo hanze, ikaba ivuga ku ihagarikwa ku mirimo y'abaguverineri babiri hano mu Rwanda. Uwari guverineri w'intara y'Amajyaruguru Gatabazi Jean Marie Vianney hamwe n'uwari guverineri w'intara y'Amajyepfo Gasana Emmanuel bahagaritswe ku mirimo yabo ni nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Itangazo ryatanzwe na Minisitiri w'Intebe rivuga ko abayobozi bombi Perezida wa Repubulika yabahagaritse ku myanya yabo, ni ukuvuga kuyobora intara, kubera ngo ibyo bagomba kubazwa bakurikiranweho. Ntabwo yigeze hatangazwa ibyo abo bayobozi bakurikiranweho, gusa bahagaritswe ku myanya yabo mu gihe hari hashize iminsi mike n'abandi bakuye ku buyobozi muri ubu buryo. Uheruka n'uwari Minisitiri w'Umutekano General Patrick Nyamvumba nawe wakuye ku mwanya yari ariho ndetse agahita atangira gukorwaho iperereza. Iri hagarikwa ku mirimo kandi rikaba rikurikiye ubwegure bwakunze kubaho muri uyu mwaka, cyane cyane mu myanya yo hejuru mu buyobozi bw'igihugu. Umuntu kandi yabihuza n'ikiganiro Perezida Kagame yatanze mu mwiherero uheruka w'abayobozi bakuru b'igihugu, aho yavuze ko adateze kwihanganira abayobozi batubahiriza inshingano zabo. Icyo gihe yavugaga ku bwegure bw'abaminisitiri batatu muri guverinoma mu gihe cy'iminsi irindwi gusa, barimo Dr. Gashumba Diane, Evode Uwizeyimana na Dr. Munyakazi Isaac. Perezida Paul Kagame akaba yarihanangirije abayobozi bakoresha nabi umutungo w'igihugu bananyereza ibya rubanda, abasaba ko badakwiye gutegereza gukora amakosa ngo bigure cyangwa se ngo birukanwe, ahubwo ko bakwiye kuba intwari bakagaragaza ko inshingano zabo zibananiye ko bashaka kujya gukora ibikorwa byabo bwite. Gatabazi uhagaritswe umwanya wo kuba guverineri w'intara y'Amajyaruguru yagiye kuri uyu mwanya mu mpinduka zakozwe n'umukuru w'igihugu muri Kanama 2017 nyuma y'imyaka 14 ari umudepite. Yari asimbuye Musabyimana Jean Claude umaze igihe kigera ku mezi 9 kuri uyu mwanya, nawe wari usimbuye bose ni bamwe Aime uherutse kwitaba Imana, ubu amaze imyaka 6 ayobora iyi ntara. Naho Gasana we yagiye kuyobora intara y'Amajyepfo mu mwaka wa 2018 nyuma y'imyaka 9 yari amaze ari umuyobozi mukuru wa polisi y'igihugu. Yari asimbuye Mureshyankwano Marie Rose wari umaze imyaka 2 ayobora iyi ntara. Mu butumwa yanyujije ku rukuta rwe rwa Twitter nyuma y'itangazo ryo kumuhagarika, Jean Marie Vianney Gatabazi yasabye imbabazi abanyarwanda bose muri rusange ndetse anashimira Perezida Kagame wamugiriye icyizere cyo kuyobora intara y'Amajyaruguru mu gihe cy'imyaka 2 irenga. Jean Marie Vianney Gatabazi akaba yaragize ati, ndashimira nyakubahwa Perezida Kagame kubw'icyizere yangiriye akangira guverineri w'intara y'Amajyaruguru mu gihe cy'imyaka 2 n'amezi 9, kandi nkashima ubufatanye bw'abaturage b'intara y'Amajyaruguru mu byo twagezeho byose mu myaka ishize. Naho asaba imbabazi akaba yaragize ati, ndasaba imbabazi Perezida Kagame, FPR Inkotanyi n'Abanyarwanda kuki ari cyo cyose cyabatengushye, kandi ntegereje indi paji y'ubuzima bwanjye nkakomeza gukorera igihugu mu bushobozi bwanjye bwose, kandi nyakubahwa Perezida na RPF nzakomeza kubabera umwizerwa igihe cyose. Nkaba ngushimira wowe wabashije gukurikirana iyi nkuru ndetse nanagusaba gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana no mu zindi nkuru z'ubutaha. Njye wumvaga ndi Pierre Romeo, imfura yabo.